Urukundo ni inyanja ndende ngari, utayitondeye warohama. Abenshi muri ubu buzima bafite ibikomere by'abo bambukanye, bagera hagati bakananirwa. Usanga n'abuzukuruje bakubwira bati: "Urukundo rwanjye rwa mbere." Hariho n'abo ibikomere byanze gukira, barahira kongera gukunda. Umunyarwanda nawe ati: "Wirukira ugusiga ugasiga ugusanga." Ariko se ujya wibaza, uramutse uhindukiye ugasanga ugusanga, ko nawe wasanga yahindukiye yasanze umusanga? Rukundo we! Gusa njye sinahiriwe n'urugendo. Rukundo rwanjye rwa mbere, rukundo rukumbi rwanjye, rubanda bazi ukampama utabanje nanjye kumbaza. Inkovu wanteye ku mutima nizo rwose zikimvuna, dore narushye uwakavuna. Rukundo rwanjye rwa mbere, ese rukundo, ko wanze ugiye warambwiye ko utazansiga, rwose igihe ujyanye iki? Ese basi ka kabarwa wanyandikiye ubwo duherukana umbwira ko utazansiga, ni njye wigiragaho? Ibya twa tumessage na ka kamassage byose bibaye imfabusa. Akajwi keza wivugiraga turi mu gikombo wa babiri umbwira ko tutazaba ukubiri, none uranze uransize. Rukundo rwanjye rwa mbere, burya amatage agira n'abo atandukanye abikundaniye. Ariko se mbonereho nkubaze, kubona ugiye unsize utya, icuraburindi rinsaguka, ubaho uratuje, uzi n'igihango dufitanye? Ese ka gatwenga igihe watwengaga turi twembi yari amareshya mugeni kugira ukuntu unyicire roho? Ubu rero aho ndi meze nk'ihoni rivugira mu ikorosi, ndinginga umuhisi n'umugenzi ngo andangire aho wanyuze, byibura nkubona urenga. Rukundo rwanjye rwa mbere, wahoraga undata iteka ko uzahora undandase, ko nawe watega indege utazantera akadobo. Ese za ndabo zimwe wakundaga ntuzanazikumbura? Ariko rwose rukundo, ko wanga rwose ukampima, ukaba untaye ndi intere, oya rwose ubaye terera iyo inkovu wanteye, ninde wo kuzinyomora? Rukundo rwanjye rwa mbere, maze uwo ugiye usanze niba rwose andenze, aho sinaba mbenzwe. Icyo nifuza ni ukukubona uberewe mu birori byiza waba ukereye, bizantera guhora ngukeneye. Rukundo rwanjye rwa mbere, ese uribuka unsura imuhira ababyeyi bakwizihiye, bati: "Karibu mu muryango, urisanga"? None ubwo ubonye imisango irimbanyije, urikubuye uragiye. Ko rwose twasangiye byose, mbona nawe utewe ishema n'urukundo wanyinjijemo, none imbanye inyanja. Rukundo rwanjye rwa mbere, iyi nyanja wanyinjijemo none ndohamye undeba, habe kugira agatima ngo basi unsayure mw'iri sayo. Roho iranze irashonga ndeba, ntacyo mfite mbikoraho, iri mu ijuru irabireba. Roho Mutagatifu wuje inema uhorana n'Imana, wahoye roho y'umwana wawe ko iri mu mazi ayirengera, abakayirengeye babirebera imusozi baseka. Bunye rwose agahinda karansaze, agahinda karansaze. Ndibaza niba ari njye wahahise watembaga itoto n'umunezero, nizera ko ariko bizahora, none ni ukunyituye naraguhaye ibyanjye byose. Rukundo rwanjye rwa mbere, igendera ubwo si njye waremewe. Gusa mbimenye ntinze, ntibizanyorohera kumvamo. Gusa nta kabura imvano, byari bimbanye n'imva, Nyagasana arahogobotse. Germaine Poet.